Ngo dufite imiti Komeza iyo ibi. guhirwa mu buzima, iyo gutsinda ibizami, iyo yose turayitanga. Ibizami nkaba ntarayishakiye abana banjye ko? Umva, ubu abari abahanga baranageze kure. Maze dufite iyegeranye ikitubyara igihe ushaka gushyingirwa warabeshye umukunzi wawe kuri isugi. Mugare, nturandambitse. Cyangwa buturadiyo twawo bitakinywana neza. Ugize Cyaratwarutse. ngo Cyarakwarutse. Nimpamo. Iyo miti yose turayitanga. Ye baba! Ye baba, Mwumva, twebwe dufite imiti, vuga ngo dufite imiti, maze yongera ubugari bw'ikigarama mu gihe imisozi yegeranye, nayo turayitanga. Ye. Ndabona ukuze, ubwo urumva ikinyarwanda mvuga. Yewe mana we! Tuba Komeza umbwire. Ubugororangingo dufite, iyongera uburebure bw'imyeyo ku batarayiciriye igihe. Cyo nguko. Iyo miti turayitanga. Nayo se? Dufite igabanya imikubuzo ku baciye imijabari, nayo turayigira. Umva mbese, wakwisomera. None se Urutonde se nguru nguru None se muga, Ndakumva. ngo n'uwegeranye igitsina nawe murawufite?